ariko none yari atekereje avuga ati ibi bintu byanjye byo kukina na mwataka reka njye ku isoko ari eringanane nibangaye bamushakaga sidiki kukiseye mu Rwanda akamubona nawe urwo ngo nabarya ku isoko ry'abakinnyi beza akamubona yabonye rero umukinnyi uri extra sitwa avuga ko nawe bahanganye muri Premier League igihera rwose nta n'uri mu mugongo atari imbere kuza gisubiramo yagerageje Arsenal Sinzi niba City yuje yarihugiyemo ariko ku byo twarahe tubonye umwe wakwibaza nk'icyo Jado wakoze neza kwibaza akunda abangaba bagize hariya kibuga ni mpamvu bose bavuga ngo ni inzovu ako koko ni inzovu ibyo uri igiti gute iri bintu wegejeje ondiye ni byabiye bya resta yikamaze ikabigeze hejuru ikabira kijyanye ariko Jado ni ndihani birasa nk'abiri ni interview avuga ati ibi bintu bizongera nyuma y'aka kanya gatatu ari nabwo Samir Nasri yari ni mbe Samir Nasri yavuze ngo iyi shansi iyi ngiyi ntabwo ipfa kuboneka buri gihe niyo mpamvu ibintu resta yakoze